Depois de TV de Murutico. TV de Murutico, raivo, TV de Murutico. Naquela hora chegou o Luke Bimenze, Jean-Paul naba mani shootiza ubwo nyine mwa yajya kumusura cyangwa se ukaza cha kumwanya kujya kumusura kugira ngo Steve kwazoje tukajyana hafi kapanga umunsi ariko kwa gatatu nibwo famiye nibwo abantu rusange basura kwa gatatu bajyayo abantu bari private cyangwa se buni kwa ushaka gusura neza umuntu wagiye kwa gatatu kuko nibwo wagwa umwanya uhagije mamuri nabaki kwa gatatu habahuzuye mutondo murongo kabisa ushaka kujya usaye n'ukabona umuntu wa saa 9 nigeze kujya usaye ne tuvayo saa 11 Jesus bamuduye isasa bari niba hari saa 9 kuko bari benshi cyane ariko kwa gatatu ntago mamuri benshi mamuri bake cyane kaje mu gitondo ariko kagenda tukagenda tukamugura mayoneze n'isombe mayoneze igura ibumbi 10 y'inyamerika tukamutamo neza ari yobundi tukamugura n'isombe akamenya ko radari hari akamenya ko radari iri mu kazi igirano hose gosh so ngaye nguko rero ngaye nguko ndumva bose banyuzwe telefone ntaba ari hose ese umuntu wanitse ngo ubona so yaramunzi ninde nagavuze amazina ewo waravuze ngo ubona so yaramunzi ni yavuze ngo so kadendebe yitwa Yves ariko imisagara yitwa Yves aranzi se bwo kwa muzi yaje cyangwa ari wowe mwahuriye aho nga eh birashoboka kuko nasanze abantu benshi banzi cyane yes yes salama vekere ni fresh kabisa apunde apunde wi ariko se nakuru umuntu yakanda kanyenyeri eh iri muri momo ukandira apunde tise yavuga gereza oya ntuza Jean Paul eh hari nimero ya gereza iba ndaza ni ukuze kuyiduha none ndaza ndeka nzanye bazenze kuyiba hari nimero ukanda ukababwira bakayimuha cyangwa se irahari ndumva ihari sahoze kuyidushakira nare iyi ariko umwana mugeraho abakeneye abantu muri bari mu bihe bitamworoheye oya rwose zo kuyiduha hari abafana baradari muzamusuri hari icyo muba mutafashe muzadufashe muzapanye musuri muzavuge tujyane ahubwo watubwira wa Trump nimba ari kutwumva akabyoroganiza bamubwira akabyoroganiza hasi hasi rero tukagenda none harya mugira groupe muhuriramo ya radari cyangwa ntayiba yego irahari nibi hari nabyoroganiza tukazi uze kumpereza link ya iyo groupe abantu benshi bashaka icyo kurya kabisa yabaye nabyo stoka ntabwo twabura amafaranga hari yabaye na mabrushete uze kunyandikira kuri WhatsApp umpereze link iyo groupe kuko abantu benshi bashaka bakeneye kwijyamo okay Haimungu ati cyakoze sibo ni ya mbere kabisa ibaze ko ari imwe muduhaye donido kuri Jean Paul Nkundi neza nta kinci mishije nko kumva ngagiye kurekurwa ibyo yakoze sibyo kinyitatu navuze ariko bibaye ari cyaha abantu benshi bari kuri imihanda bafungwa Jean abantu ari ku mihanda ngo abantu ari kuri imihanda bafungwa kuko ibyo yakoze ngo nubwo bigize cyaha ngo ariko abantu ari kuri imihanda benshi bazafungwa nuko ndumva nyine dukomeye usicyo tugakoma ningasire ndi muri RMC nabashi nangiye gufata ikarita yanjye kuko yabaye expired nangiye gufata inshyashya hari amakuru yandi namenye yuko igitondo hari igitondo yahamagawemo muri katabwe muri yombi SES ubwo ni executive secretary mu kinyarwanda ngo ni gutumye abangashije bikorwa wa Rwanda Media Commission yabwiye umu niba ari secretary ahamagare Jean Paul aze bavugane noneho Jean Paul yabwira ngo nta tike afite yarabimbwiye ndaseka rimwe ese kuseka ndavuga none se kuri yavanye hijyayo kumbi icyari kishi inyuma bari bavuganye yese yaravuganye na Murangira waribo bamunyine bamuganirize yumve nimba yemera gutuza asabe imbabazi none bye kujya mu byinkiko nabizi ki cyambere muri libate rugufunga arabanza bakandaza ziko byabayeho nange babimbwiye ndabizi uwo mukobwa twaganiraga no mudamu sori eh se ko mbone bire none no mukonda bo turi hanze none ubwo amagaja mporo anamubwira ngo ntatike aramubwira abwira yese ati yambwiye ngo ntatike bahita babwira metre ibambe ngo amuhamagare nawe aramubwira ngo ntatike
none ubwo nyine urumva iyo bigenze gutyo urwego rwa RMC utabasha kwitangubaga yanambwiye ngi yagenda kitaba ntabwo byari kugera hari nta nubwo ari gufunga nyine urumva ikintu kurabiza byinshi birangira muri RMC RMC yashatse kumuganiriza ngo ibyo ibintu byahagarije ngo cyakuri kigano kibamuhabuza cyangwa se akagenda n'ikindi amubwira ati kore iki kugira biraya ibintu oya ni ibintu biri gukora ikigano kibuguruza biriya no gusemba bazi ibyo biroroshye cyane noneho ntibigiye mu bindi bintu kugira ngo bigende bigere mu rukiko ubwo rero yarabimbye nshi zagiye zibari byamagaza abanyamakuru benshi kabwira ati byagenze kumwe kumukora ibi nibi nibikanangira bikire bijya mu nyego kuri nibrangi bere yo gufunga kenshi na kenshi rakubwira uti kuri ibi kiti warengere iyo warengere ibwo azamo ibindi bibazo rero byageze nyine ubwo uko ari babiri metre wamuhamagaye namwe ntatike uwo mukozi wo muri RMC aramuhamagara nawe ngo ati ntatike bari potinga kuri ES uribuka nama message wabonye ko ese gize kumuvugisha biranga nibwo urumva ribyo ntago waburi tike urabizi kuko ibuze itike bafite imodoka zaza rimwe sanse ni ya leta ariko kifatira mu Rwanda ni hato yano kuri aho no kuba no gibugana amagandi naho na masaha 6 kandi habaribu yaho naho kandi afite station ya rata station sikwegeri uvuga ngo rero ubudafite gatike baragutwara urumva habayeho erere ya danje ko nyine ngo n'abanyamakuru atubikira cyangwa se n'aba YouTuber n'abantu bose bakuri kinyidagaduye mu Rwanda wenda namerwe bumva isubira dari uyu hamagawe n'urwego rukugenzura baba bagomba kuganiriza kuko baba bafite ububasha bahabwa n'amategeko ku reportinga ku zindi nzego ko wa munyamakuru yemeye gutuza yemeye cyahatsa bibabazi ubwo urazi sinari ngiye kubaza ibijyanye n'izi manza nari maze iminsi za gatanya ndimo ndabaza ati se binago ba byose ne baragwamagaye oya nari ngiye kuba umusimu turaganira bisanzwe dutira umusingo arambwiye ati biriya nuko mu Rwanda hano nyine bitonda arahandi bakurega bakaguca amafaranga utapfa kubona ati cyakoze ikiza nuko wowe twaganiza nyine ugasembaza bikanangira atari kari mu bwo byateye imbere muzika mabanga yashize hanze ari ari ahantu hateye cyane amabanga y'akazi ko yashize hanze ntaga namabanga ibyo tuvuga hari abandi bantu bigira ruvenge tubamwitwa mwisi y'imyidagaduro abantu tumye n'urese urumva iki kiganiro ni ukwigisha to inform to educate to entertain to entertaining ariko tunigisha kuko aka kanya zino mikono hari genza abantu akizira wenda narigiye gukora akazi hanze n'urugero ngo haye narageze za Cambodia cyazara hose za Kuwait yo ndiyo za state nama za Sony education batanga akazi hanze so kuzajya gukora akazi hanze k'amafaranga menshi cyane cyase nkaje gukoresha ama social media yange mba hanze kuko location yano nta mafaranga hari menshi okay yari nimba ntari kwiza mikoro nakaba ari cyo nasize Maria bari kutwumva kuko twumvwa n'abanyamakuru nyidagaduro bose abastari bose baratwumva n'ubakanya bari bambwiye bushari mara twumva mukanya tuze kumuvugisha kuri cyo gitaramo cy'Karongi cya Karongi experience kizaba kuri eshatu bamwongeye maza huze telefone yanjye na radio mukanya tumuvugisha umva abastari bose bumva ikiganiro abanyamakuru bose bumva ikiganiro abayifuza kuzaba abanyamakuru kuko ibidukora z'imiko tukoreraho mu myaka 70 ntabwo tuzatuzikoreraho tuzatwara abaye abashoramari barenze ariko hari abantu twinspire ni ngombwa ko abantu batwumva biga itangazamakuru bagira kuko itangazamakuru umuntu yaryiza ariko turi kwishyira mu bikorwa hari abaryiga batazi inzira bizakimo ngo barishyire mu bikorwa ariko hari utuntu bakaba bamenya twinshi n'abigira ku byo babona no jeje ni stage tuba turi kubaha ku buntu kuko natwe twahariwe ku buntu imana bibavuga ngo mutange mwahe ngo gutangira ubuntu nise ko nta amashuri nigeze nishyira ngo ntige leta nta kitakoze leta y'u Rwanda nta kintu itakoze kugira ngo njijuke ngomba ro kujijura abandi ku buntu ugatangira n'ubuntu kuko nta mafaranga nishyiye nize ku buntu nese gute ntatangira ubuntu urumva icyo nashaka kuvuga nuko umunyamakuru ne dufite amahirwe yo kuba hari nk'ibintu usanga umuhanzi arega ikinyamakuru cyangwa se akarega umunyamakuru bakamuciha zabu ubwo bari warakuri ubuzima bwose yari kurumva ikintu kibahangana nubwo babereye kubahana nikubereka ko ibyo byaha bihari cyangwa se amategeko ahari umundi mukiyonga bikarangira kimwe ngo bagufunga cyangwa se bagute muri yombi ha hanyuma ngo yati ariko ubundi Mutesi Jolly ahiriye Jolly ari mu Bwongereza ari mu Bwongereza ari kurya ubuzima ari ronje ameze neza bro buri munsi afata video akwereka hariya ati meze neza atimbira imihanda hari irondura meze neza ubwo ndumva kuri Jean Proce hari abafite ibyo batubaza wenda icyo moral of the study cyangwa se moral lesson mu kinyarwanda ngo nikira ngo se si somo nyine nuko umuntu ukora imyidagaduro mu gihe yarengereye abagomba gutuza ntafunga umutwe icyo ni kimwe cyakabiri ukumvira abanyamategeko hari abanyamategeko bari inshuti zacu
nkubwira kuri case y'ubushize cyagiye bira biba nkosa ha umunyamategeko wadukeje asambwira turakoshe tusaba imbabazi ko kanya yaradukurikiye iyo mfungo twese byari kugenda gute mwakire n'izi jambo rya funditse no okay so no kubibeze no kubibeze hajuva ari hari message zikwiza YouTube se cyangwa za kuri YouTube ngi se kuri Instagram ya isibo kuki batandika yitekerezo kandi abari poste biterwa n'iki megabyte abasirimo gukasuku gukasuka kuvuga ibintu binini ngo nawe ngo uramuvuga kubijyanye n'iki ngo kuvuga ibintu binini kuri YouTube ibintu binini njye binavugaga ni ibintu babiremereye ibintu binini se bazabwira inzego zibi n'izi nzego inzego zizimureza ariko nekeza katana yiruka kuvuga ibintu binini ariko abari gusubiza ibigarasha none se ibigarasha ko nabyo byo byavuze ibintu binini ikete ni abavuga ni bamurega none se n'umuntu murezi bizagenda cyangwa ariho izahora iri n'usundari mwana imusundi wongo rukuvuga nta nubwo ari umunyamakuru ni umubloga okay it's not a journalist na gwa mara imusi ariko ndabona babitiranye ibintu rero ntibagahuza ibintu ufite microscope uko bari umunyamakuru saba ikizo cyo ubuntu wese ukora kuri radio ngo wasikora umunyamakuru ariko abantu bari karonje ibaze n'umuntu ukora animasi yo kuba bavuga ko ari umunyamakuru ya animasi yatandukanye eh kuvuga ko ufite ikarita yanditseho isibo ntabwo wangura umunyamakuru kuvuga ko ukora kuri radio z'umunyamabizi kuko none se ubikora abantu babona ufite micro bakava kuri umunyamakuru abantu babangize mu kiganiro cyo kumanywa bakora animasi ntabwo ari abanyamakuru n'abanimateri niko babita they are not journalists n'abanimateri umuntu uzakadije kuri radio kuko ari kuvuga ntabwo ari umunyamakuru aba ari umu DJ uravuze ngo tricke ntabwo ari umunyamakuru n'umu DJ DJ tricke murabipfa none babianka ntabwo ari abanyamakuru n'abanimateri ni fundi tubivuze ni nanjye yemerewe kubivuga tumwiriwe ariko ni rikenzo ku muyumbu rwamagana ese ikiganiro cyanyu nako cyacu hazamo impaka ikiganiro cyacu hazamo impaka tipunditi warantengushye wowe urasesengura hanyuma ukagaruka ugasaba imbabazi uwo ni njyewe nyine ikindi busigaye butubira batubirwa se utirirwa gutumira ryari ati mukomereza aho ku makuru muduha ariko nimuzajye kure ya content yanyu mubwire ko ubugabo butisubira byara ububwa icyo si ikinyarwanda se ngo nasesengura nkanyiza nkasaba imbabazi udasaba imbabazi se ahajya ntihaza uri kubaza ngo ushaka gushora Jean Paul yabigenza ate biroroshye cyane boni bikusanye bazavuge tujyane nk'abantu ba radari cyangwa bagenda ukwabo bica arabanza akajya ku kagari kahatuye akandika umuntu ashaka kuzajya gusura na gereza noneho hari fomu wuzuza ku kagari no ku mudugudu iyo fomu uburishya amazina yawe n'irangamuntu kuko iyo ugeze imageragere ku muryango usanga ya fomu amazina yawe yanditseho n'uwo ugiye gusura urimo ngo wete wayitanga bivuga ngo noneho n'amayeri ushaka gukoresha amayeri ukajya gusura wenda abantu benshi uri umwe wandikaho abantu benshi batandukanye bivuze ngo baragusigarana kuko kubera ko ugiye ugasura umuntu umwe undi washaka gusura ntabwo wahita wamuhamagara ngo nuko uhari ubu urabandikisha bose andi mayeri nuko ushaka kwitwaza umuntu nawe akavuga undi muntu agiye gusura wa wundi nawe agasohokana n'undi akavuga hakiri kare wuzuza fomu ku kagari bakageza imageragere noneho kwa gatatu cyangwa kwa gatandatu umunsi ushaka ntugendera nyine ndumva ari ibyo ngibyo bazasure ariko si ngombwa gusura Jean Paul gusa ubundi muri bibiliya yaranditse ngo Yesu yasuraga iyo bagiye gusenga baravuga ngo usabire abarwayi imfungwa n'abantu n'imfubyi ibyo byiciro bitatu uburyo ubigiriyeho umugisha ijuru wazaribona kabisa sindi pasiteri ariko nakire Yesu nk'umwami uyu munsi waje uhanura okay ndumva ibingibi ubwo rero bafite amasiko yabyo ndumva babimenye hanyuma abantu bari karongi cyangwa se bafite gahunda yo kwerekeza karongi muri weekend muri weekend yari eva kubw'imana nishyiriraga poste kuri social kuri story arantikuraho ngo nari nanditse ngo isibura dari yoboye imyidagaduro mu karere ka East Africa ahita avuga ngo ni mu karere ka Kicukiro Yeah ya bajuriye ari ku isi hose ni kuri eshatu umushaka kujya karongi muri weekend ahamagara mu kanya ndamutamagatike azakurikire DJ Higa DJ Rutsama zabariyo DJ Payasa zabariyo ok na Juno
kizigenza zabara honga hanu shaku jayo ufite gahunda umgire ngu timu katika kawibu ni muzatura mani mjende neza chane kavuye muri Hadar the big show in the scene ladari iki bundi igitaramo batazajya hari ndisho muziki igira ibintu nk'ibindi bari kundi none se sibyo mbira Iva ukora kuri radio hari ya hari hakurya mu mugi mugi hajya mu mugi niyo yo ndirimo none se hari handi anazi ikiganiro cyo gukora ama breaking haya ngaya mu Rwanda ariko bo bafite ibindi batanga aze gutegereza nijoro sayi niyo mbe ko batabivuga bafite ibindi batanga ama breaking eh habaho breaking z'ubwo kugira ngo bafite ibindi batanga reka ntawe bitari breaking no gupfundika no yaban eh barabitanga kandi biritavijwe uriya se nese nabyakanye era ko rakubwira ngo abantu muri America barice bari kota nese zako nazindi radio cyane nese utubenke utegeje uze kubaza uve ubwo uze kubaza abanyamakuru uve kuno bantu bigenza mwe mungu uri parambiye ngo kumva na punditi ngo punditi live ubu ngo bari kumva uri live yo babwire eh kubera barabara ko ntari bukorese oya ndi hano none kubera iki erezo urupe be batswe ndi mu rukiko bazikora handi hano ntahese tubizize mubaze nyine umukobwa we ari muri leta z'umwe z'abafaransa ipari Ibiri pere. Parisi yagiye muri Jeux Olympiques cyangwa ntamikora afite. Jeux Olympiques bakristo nago bayishimiye. Eh? Jeux Olympiques. Nago bakristo bayishimiye. Mubaze ati kubera iki utegeza ko atari live. Ntabwo se YouTube turiho. Ngo ari kintu kigane ko kubona uri live. Eh, ah, ni Punditi TV show. Ari karanduranye. Wa muntu nakaze barakazi. Nere seka kenda gikoze ndi ku rukiko kandi ndi muri studio za ICO FM. Gikereka nyine ku bintu byahindutse. Cyo kikwereka ko umuntu aba ari kuri tele nyine. Yeah. Ndabikubwira wa udashaka kumva radio kabisanga kuri YouTube. Nuba ngo tugusanga huri. Twe ngemeze nka virus. Nugusanga huri. Bonditse. So twikomeze cyane ubwo nuko byari bimeze kuri Jean-Paul ndumva ariyo breaking kuko urumva igihe kibura ntabwo ari kinini ni naho wa muganira adahitandukanye n'ibindi nyamakuru cyangwa se n'ibindi biganiro urumva nk'ubu ntabwo wapfa kubona umuntu usobanukiwe ko igihe amaze mu kizakurwa mu barakubwira ibi gusa ntibakubwira ibindi iyo nyacyo barakibara